Ladies and gentlemen, nk'uko mubibona rero turi live hano mu Nzove ku kibuga cy'imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Iyi ni The Public Sport. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakanda share, ugakanda na like, ukibuka kwemeza all notification kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu bambere. Turi live rero hano mu Nzove ni ku kibuga cy'imyitozo aho ikipe ya Rayon Sport yageze hano ku kibuga ku isaha y'isa 5 zuzuye. Yageze ku isaha y'isa 5 zuzuye kuko yabanje kunyura muri gym, hanyuma ivuye muri gym ku isaha y'isa 5 yarigeze mu Nzove, bararuhuka bafata akantu ko kurya, baruhuka rwose amasaha agera kurangahe, ubundi ku isaha y'isa 9 nibwo imyitozo yari itangiye. Ubwo rero ngiye turi kumwe, ndi umunyamakuru wa The Public Sport, nk'abandi kumwe n'undi musesenguzi uremereye cyane, tukaba tugiye kumanuka tubabwira ubwino bw'amakuru agiye atandukanye ari kugenda avugwa muri equipe ya Rayon Sport, tubasobanurira n'uyu mwataka ukomeye cyane wazanye na antabiganiro witwa bamwita n'ubwana Miguel Chantal kabisa umunyagabo. Yego, komeza wibwira abadukurikiye ubundi tumanuke muri iyi murebe. Ya ni niyo nkuru Dionize kabisa, abakunzi ba The Public Sport ndabashimiye cyane kuko dukunda kubana, ariko nizere ko subscribe rwose umuntu nkurikira wese yaba yamaze gukoraho. Yego. Ikipe ya Rayon Sport yatangiye imyitozo ku isaha y'isa 9 kuko mbere yaho yagiye muri gym, ariko ni imyitozo wabonaga ko Ayabonga Ribitsa yarimo agorora abakinnyi, bamaze kubagorora batangira gukina hagati mu kibuga. Ariko ndagira ngo dutembereze abareyo mu bakinnyi bari hano muri equipe ya Rayon Sport kuko hari n'umweyo wanyuzemo. Ese umweyo wahitanye bande? Ese abantu bariho ubu ngubu kugeza ubu ni bande? Abasinye bahari ni bande? Abakiri mu igeragezwa ni bande batanyuze umweyo? Ndagira ngo twinjire muri ayo makuru tuyasesengurira abakunzi b'ikipe. Ya nukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sport ikintu cya mbere yakoze yarabanje igabanya abakinnyi bari muri test. Yahereye ku witwa Miss Cedric ramubwiye ati ntabwo tuzakukoresha, itandetse asinya mu ikipe ya Kiyovu Sport. Hanyuma ikurikiza witwa Rutanga Eric mubwira yuko adakeneye rwose, nawe agomba kwishakira ahandi yerekeza ikipe ya Rayon Sport kitamufite mu mibare. Ni nako yakurikijeho umudefanseri w'umukongomani muremure ni bari Claude Nagirizina, nindi zina rye ndi kuryibuka, ni umukongomani ngira ngo waramubonye mu kintu gitandukanye. Twari twanamushimye, twe twabonaga yuko ari mwiza, ariko nawe nago ayakomejanye n'ikipe. Ni nako n'umunya Algeria ari we Ryan kabisa, nawe yamaze kuba atandukana n'ino equipe kuko nimba wakurikiye imyitozo y'umunsi nawe ari urimo. Amakuru mfite rwose nuko nawe yamaze kuba abwirwa yuko atazakoreshwa mu ikipe ya Rayon Sport, bitu agomba kuba yishakira indi equipe. Equipe ya Rayon Sport rero yanyongeyemo ndetse n'abandi bakinnyi benshi bagiye batandukanye, ubona yuko irimo iragenda yiyubaka. Uyu munsi yari yazanye undi mukinnyi mushyashya, nubwo yahise agira ikibazo cy'imvune. Wowe sinzi nimba bashije kubona neza ikintu ikibazo yagize cyatumye atavunika. Barimo bazenguruka ikibuga aza gutsikira ikirenge. Ubwo ni arasanganywe imvune kweri ko umuntu watsikiye agahita aryama. Biriya bibaho, karakaye noke kabeho. Niyo uri kugenda gutya ugatsikira ahantu nko mu kantu runaka, ushobora guhita ugira akabazo ku buryo utabasha gukandagira. Buriya rero birasaba kugenda bagakozaho pomade bakamumasa neza, iminsi biraraba ameze neza cyane. Ewana kabisa. Ubwo ngubwo rero yari umukinnyi wo gukina. Ikipe ya Rayon Sport yatangiye gutekereza yuko yareka uwitwa Bigirimana Bet. No mpamvu yari yazanye umukinnyi wo ku 8 no ku 10 kuko buri Abed poste ye ni ku 8 cyangwa ku 10. Akenshi bakunda kumukira ku 10, ariko ubundi umwanya we yiyumvamo ni ugukina nka nimero 8, yamukize ku 10 ku mugongo w'umwataka bura nubwo abariho he. Ubwo rero ikipe ya Sport yari yatangiye kubitekerezaho, no mpamvu yari yamuzanye kugira ngo barebe nibabona ari muzima, no bahite bareka witwa Bigirimana Abed urimo uragura ikipe ya Sport ku buryo bukomeye cyane, kubera ko ageze kuri miliyoni 25 n'umushahara wa miliyoni 700,000 ku mwaka umwe. Urumva yuko ni ibintu bikomeye, ariko impamvu nuko ikipe uyu musore Bigirimana Abed afite amakipe hanze amyifuza, no magenda bagana gake gake. Ikipe ya Kiyovu Sport yamaze kubona ikintu bitsa agafaranga gatubutse. Ubu nawe yagarutse ku isoko, yazanye utwara ingingo Francis Christian dukunze kwita Mbaya, yazanye Miss Cedric ndetse irazana n'abandi. Ubu none nani deni ifite n'ibihano yakomorewe kuko irabura miliyoni 4 zonyine kugira ngo ideni ribe rirangiye. Ubwo rero nayo
rero iyi kipe ya Kiyovu Sport irimo irabwira Abedi yuko ishobora kumukoresha, niyo mpamvu ikipe ya Rayon Sport irimo irabona diruye igoye, yatangiye gutekereza ibindi, ariko Rayon Sport ikibazo niyo ubundi Rayon Sport niyo yikozeho, kubera ko reka Abedi abahende n'ubundi nibo bikozeho. Bari bafite uwitwa Musengo Tansel nk'umukinnyi mwiza byo ku rwego rwo hejuru, ndetse ngiye nemeza yuko n'ubundi nta kintu Bigirimana Abedi amurusha, kuko buriya Abedi nubwo akinira Burundi ariko nawe ni umukongomani, Musengo Tansel nawe ni umukongomani, ni umukinnyi nyine ureba yuko ari ku rwego rwiza, ni umukinnyi watanga byinshi ku ikipe ya Rayon Sport, ariko baramuretse Musengo Tansel, bamwe bavuga ngo ni umusinzi, ngo ni ibiki baramureka, kandi Musengo we yashakaga umushahara wa miliyoni, hanyuma bakamuha miliyoni 15 agasinya imyaka 2. none ubu bari kwirukanka kuri Abedi urimo urabaka miliyoni 25, kandi bakamuhemba miliyoni n'ibihumbi 700, kandi ku mwaka umwe, mu gihe undi yari imyaka 2 akama 15. none Rayon Sport kujya wumve yuko bikomeye, irimo iramuha miliyoni 15 kashi, kamubwira iti izindi 10 tuzaziguha, nibyo nabyo akabyanga. Ubwo rero nyine bagomba kwemera bakagurwa, kubera ko nibo bikozeho banga Musengo Tansel. Hanyuma ariko turebye ku ikipe ya Rayon Sport, ni ekipe nyine igifite ibihanga, kuko hagati mu kibuga bashyizemo abakinnyi benshi, ariko bose ni the same level, na urusha undi nyine urareba ni Tony Kitoga, urareba ngo ni Kalamoko uri muri teste, ukareba ngo ni Bandayishimiye Richard, ni ba Niyonzima Olivier Sefu, naba ngaba ba Narindwaye Mable, naba ba Mohamed Cheri Ryan we wenda bamwirukanye, bose ni urwego rumwe, ku buryo nyine urareba uwakora itandukaniro ukamubura. Ni nacyo kibazo mbona mu ikipe ya Rayon Sport, ariko irabura ahantu abakinnyi bake. Nisinyisha uyu Dongo Miguel, igasinyisha Bigirimana Abedi, navuga ngo ishaka yafunga isoko, icyo gihe ishaka yafunga isoko. 2 na 3 navuze yuko nahemera, ariko ntacyo nyine bazapfa gukoresha abahari, ariko ikeneye gusinyisha byibuza Bigirimana Abedi, igasinyisha n'uyu Dongo Miguel. Uyu musore Dongo Miguel Chancel uramubona ute uramwumva ute? Icyambere cyo nababwira, afite baro ku kirenge. Hari umukinnyi uba ufite nyine baro ku kirenge, uvuga ati afite baro ku kirenge, nkuko nakubwiye kare kuri William w'ikipe ya APR. Ni umusore ushobora gutsinda, ushobora kumenya amayeri y'umupira, ariko baro ku kirenge, kuba yafata baro akayikoresha icyo ashatse, kuba yafata baro imbere yakaba hari umuntu akaba yamuhanagara, akaba yaremwera iminaga agakurupa agashyira ku ruhande. William ntabyo afite, ariko uyu nguyu rwose Dongo Miguel ni kimwe mu bintu afite baro ku kirenge. Ewana ngo kabisa, ashobora gucenga, ashobora gutanga passe, ashobora kugira gute, yakinisha abagenzi be, yatsinda. Ubwo rero ni umukinnyi mwiza rwose ikipe ya Sport ikwiye gusinyisha. Yego, reka tubashimire cyane rero abakunzi ba The Public Sport. Iyi The Public Sport nakagaruka, ariko mwibuke kugenda mukora subscribe, mukanda share, mukanda like, mwemeze all notification kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho mu bambere. Nitwe tuba turi kwisonga mu makuru agiye atandukanye mu makipe ya mbere hano mu Rwanda, yaba Rayon Sport ndetse na APR. Ubwo rero ibindi ni kuri Tapi Verde. Turabakunda cyane.